Iyi si tubamo igenda ihindagurika umunsi ku wundi. Wa mugani wa muhanzi ngo: "Bumba amaso wongere uyabumbure, umbwire uko wasize Kigali niba ari kuyisanze." Nibyo, ntabwo yibeshya. Urugero rufatika tugiye kuvuga uyu munsi ni umujyi wa Dubayi. Ikiganiro cyitwa Inkingi y'Ubuzima. Njyewe ukibategurira nkanakibagezaho nitwa Richard Rugarintwari. Mugikurikirana kuri YouTube channel yitwa Eyes-on-Me 250, Eyes on Me 250. Tubahe ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Dubayi ni umwe mu mijyi yamenyekanye cyane muri Afurika ndetse no ku isi hose. Ni umujyi uherereye ku mugabane wa Aziya. Abantu benshi bazi ko ari igihugu, ariko siko biri, kuko Dubayi ni umwe mu mijyi irindwi myiza itatse yamenyekanye kandi ikunzwe muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, The United Arabs Emirates, UAE. Ni igihugu cy'Abayisilamu, igihugu gikoze neza cyane, gifite inyubako zitandukanye n'ubwiza butangaje buhebuje bukurura ba mukerarugendo, abifuza kuruhuka, kuganira n'inshuti, kurya amafaranga yabo n'ibindi bitandukanye. United Arabs Emirates cyane cyane igizwe n'imijyi irindwi ariyo Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Ras Al Khaimah and Fujairah. Iyo ni imijyi irindwi izwi cyane yateye imbere, ifite amafaranga, irimo amahoteli menshi kandi manini agezweho. Niho hantu honyine hari hoteli yishyurwa amafaranga asaga miliyoni 24 z'amafaranga mu ijoro rimwe. Champagne y'icupa rimwe rigura miliyoni 25 z'amanyarwanda. Iyo champagne cyane cyane bavuga ko impamvu iba ihenze ari uko iba irimo utuvungukira twa zahabu. Ibyo bisobanuye ko hari abantu banywa zahabu, hari abayitunze, hari abitunze, hari n'abayinywa. Imihanda igendwamo imodoka zigura za miliyari z'amanyarwanda, Lamborghini, Ferrari, izi zose nizo wasanga mu muhanda wa Abu Dhabi, Dubai n'indi mijyi yangwa muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Abapolisi bo mu muhanda baba bari muri za Ferrari amanywa nijoro, bacunga umutekano w'umujyi wa Dubai. Imodoka zigura miliyari y'amanyarwanda na za Ferrari zigura miliyoni 500 y'amafaranga y'u Rwanda.